Ndabasuje cyane abakunzi ba Jet KTT White TV nizera ko mumeze neza nanone. Mbabwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza nk'ibisanzwe. Umunsi wa none b'abantu bakunda website z'ubuntu, website zitanga amafaranga y'ubuntu, ubu ngubu nkuzaniye iyitwa Mining One Bitcoin. Ni website rero ushobora gukoreraho amafaranga atari makeya bitewe nuko ubyifuza. Ni website nyine ijyanye na Bitcoin. Ni ufite wallet yawe, haba Trust Wallet, Binance, Yellow Card, cyangwa se n'izindi wallet nyinshi zifitemo Bitcoin, hano ushobora kurya aya amafaranga. Wakoze uti bimeze bite rero? Muri description nashyizemo link, urakandaho winjire barahita bakugezayo, hanyuma urahinguka kuri page yifasha utya. Nkwibutsa ko yitwa Mining One Bitcoin. Reka dutangire rero. Njyewe ndi Jet, iyi ni Jet KTT YTV. Tudatinze twatangira. Nkuko ubibona nukanda kuri iyo link urahinguka kuri page imeze utya, aho hejuru cyane barakwereka Mining One Bitcoin home about, ugakomeza kugera ugeze hano kuri sign up and login. Kubera ko turi aribwo bwa mbere, turakanda kuri sign up, hanyuma nkwereke ngo biyandikisha gute bakabasha kuba nyine bagera muri iyi website. Nkuko ubona nimara gukanda kuri sign up, baranyereka page imeze utya kuva karebe neza, barambwira ngo login to account. Please don't create multiple account, it may cause a ban. Ni kuvuga ngo irinde gukora account ebyiri kugira ngo account yawe nyine batayitwika. Kora account imwe. Njye rero mfitemo account, ntabwo ndi bukore indi account, ahubwo ndakwereka ngo account ikorwa gute. Nkuko ubona hano hambere, your full name, amazina yawe yombi, hanyuma hano hakurikira ashyiramo your username. Ushobora kuyita wenda drone 15 John cyangwa se Habimana, biterwa n'akazina wifuza kwitwa ka username nyine. Hanyuma urashyiraho define password, ni ukuvuga ngo urashyiraho password yawe uri strong, ikomeye nyine umuntu atapfa gukeka. Urayishyiramo nanone bwa kabiri, hanyuma type your email. Hano inyuma urashyiraho type your email nyine, urongera uyishyiremo. Hanyuma secret question, ni ukuvuga ngo abantu batazi ibintu bijyanye na secret question, ni ukuvuga ngo hano uha setting kibazo. Ushobora kuhandika ngo what is my name, izina ryanjye ni irihe. Hano we nubwo tuvuga ati drone, ni ukuvuga ngo igihe wibagiwe password bakwereka ngo shyiraho ikibazo wibajije. Ni ukuvuga ngo wenda nibajije ngo amazina yanjye ni ayahe, bagahita bavuga ngo andika answer. Navuze ko wenda nitwa John nkayandikamo, bagahita banyereka noneho aho kuri setting password nkongera nkayishyiramo. Ushobora kuvuga ngo where are you live, ukavuga ngo atuye wenda muri Amerika, biterwa ni nuko ngo biterwa n'ikibazo ushaka kwibaza kizagufasha kuri settinga password yawe. Ni ukuvuga ngo urugero hano nshobora gushyiraho what is my favorite food, nibihe biryo nkunda. Hano wenda nkaba nashyiraho ko ari ibirayi cyangwa se ibijumba, sweet potato. Nukuvuga ngo nuko nguko, nukuvuga ngo nibagirwa password nibyo bazambaza, hanyuma nsubizeho ko ari ibijumba ni urugero, hanyuma password yanjye mbe mbashe kuba nayiresetinga cyangwa se nayirecoveringa. Hanyuma tugeze kuri payment information. Nukuvuga ngo kuri payment information biri option, nukuvuga ngo si ngombwa kubikora, ibi ngibi urabyirengagiza. Hanyuma turagera hano hasi, uravivura hano by clicking create account below, you electronically agree to our website terms of use. Nukuvuga ngo uravivura hano ube wemeranya nyine n'amategeko n'amabwiriza yabo, hanyuma uhita ukanda na hano kuri I'm not a robot, karita kazaho akantu ka kuko vifura, hanyuma tukanda kuri
create account hanyuma ubashe kwa wakwinjira hano muri mining one a bitcoin hanyuma njyewe nsanzwe mfitemo account numara gukora account urahinguka ahantu hifashe utya njyewe reka nkore log in hanyuma mbashe kugeramo mbereke ngo hano amafaranga akorerwa mu buhe buryo. Kasumenga mwone neza wambwira ngo login with username ya username nayo nashyizeho ugahita ushyiramo na password hanyuma ugakanda no kuri am not robot hanyuma kave kahaza bona kugira gukora log in muri account yawe. Nkwibutsa ko iyi ali mining one bitcoin ndakora log in hanyuma ninjire muri account yanjye nkuko ubona account ni nkaho nayigezemo tayari ngira ngo urabibona munyihanganire zoominga gatoya kugira ngo mubibone neza nkimara kugeramo rero urabona hano mfite estimated mined bitcoin huko bibona hano hari imibare iri kugenda ihinda no kuvuga ngo izi ni bitcoin ziri kwibara zizamuka ku buryo nshobora no kuba na nizo nyina amafaranga avamo no kuvuga ngo hano iyo kimara gukora account utangira kubarirwa nkuko ubibona. No kuvuga ngo rero kuri balance mfiteho zero bitcoin zingana na zero no kuvuga ngo nkuko ubona balance update every 24 hours no kuvuga ngo iyapudating buri nyuma y'amasaha 24 aho rero nyimenyeye nta masaha 24 arashira niyo mpamvu kuri ahangaha rero hakaba ari ahantu ukorera amafaranga udashoye cyangwa se ukaba ushaka shoramo amafaranga yawe kugira ngo ubashe kubonamo inyungu nyinshi no kuvuga ngo ushobora gushoramo gute rero urazwa kanda no kuri make deposit hano nyine ubugiye gushyiramo amafaranga ahubwo wakoze washyiramo amafaranga mu buhe buryo gusa batangiye kwiheba muhumure ntabwo gushoramo ari ngombwa. Ikindi mukomeze muri video mbereke nuko noneho uburyo aya mafaranga abikuzwamo. Iyo ushaka rero kumenya ibijyanye no gushora ukanda no kuri add miner no kuvuga ngo uba ugiye kongera umuvuduko w'imibare iri kugenda yibara kuri uru rwego ushaka kongera umuvuduko wayo anari byo bituma rero ubasha kuba washoramo amafaranga yawe. No kuvuga ngo iyo ushaka ku addinga miner no kuvuga ngo iriya mine biriya biri kuri mininga ni tubyite miner 1 ushaka kwenda gushyiramo miner 2 kugira umuvuduko biri kugenderaho ubashe kuba wazamuka. Hanyuma hano nzaza mbone ko mfite starter contract for 20 days no kuvuga ngo ahambere ushobora ndazuminga gatoya mubibone hano kuri starter contract for 20 days no kuvuga ngo ni miner yitwa starter no kuvuga ngo hano ushora babyanditse ma bitcoin ariko reka ngerageze mbibabwire mu mafaranga y'u Rwanda no kuvuga ngo muri starter ushora amafaranga 10,000 zira bitcoin zingana n'amafaranga 10,000 aho imari iminsi 20 no kuvuga ngo buri munsi wunguka amafaranga 670 iyi minsi 20 rero igashira ufite 13,000 n'amafaranga 400 no kuvuga ngo rero hano hari iyitwa light contract aho zira bitcoin ubona washoramo sorry yitwa light contract ye ahubwo nje kuri golden contract imara iminsi
itatu ushoramo amafaranga ibihumbi 30 ku buso ukinjiza igihumbi 480 ukwezi kukaje gushira ufite mo ibihumbi 44,400 hari yitwa rero solos contract for 30 days rayimara ukwezi aho ushoramo ibihumbi 300 buri munsi ukunguka ibihumbi 2022 ukwezi kukaje gushira ufitemo ibihumbi byawe 675. Impamvu yingi right contract for 30 days nari nyirengagije nuko ibi is bitcoin zayo ntari nabashije kuzikorera calculatrice ngo nzishyire muri mu mafaranga kuko kubikuba ntabwo byoroshye niyo mpamvu nyirengagije ariko ngira ngo mwumvise aho byerekeza ushobora kwibaza uti ibingi bimeze nka bya share charger ntabwo bajya gukora iyi website bambwiye ahubwo nanjye nayibonye gutya gusa icyo ugomba kumenya nuko website zose z'amafaranga iyo ari nshya zirakora zirishyura zirishyura ku buryo bijya guhagarara niba wanarashoye ayawe yaragarutse sinavuga ngo ntabwo bizarangira ahubwo utuntu nk'utu tugera igihe tugashira gusa wiki usabwa no gukora subscribe ukatuwa hafi tukajya tukugezaho ibintu byinshi bigiye bigezweho ndagaruka kuri dashboard hanyuma uburyo bwo kubikuza bwo nta bundi nibwo ngiye kukwereka hanyuma tugasoza ukabasha kuba wakora sign up na ugatangira kubarirwa zira bitcoin mu gihe runaka hanyuma ndaza no kuri withdraw makande hanyuma nkwereke ngo ni gute babikuza amafaranga ni gute babikuza amafaranga mining bitcoin hanyuma urabona ko hano bitewe na balance ufite izi andika hano uhitukanda kuri request uzaba wamaze gushyira wakanze hano kuri bitcoin hano hejuru ushyiremo address ya wallet yawe ya bitcoin hanyuma tukanda request mu masaha 3 uzamaze kwakira amafaranga yawe kuri wallet yawe ni mu buryo bworoshye niba ukoresha Litecoin, Dogecoin, Ethereum, cyangwa se Tron, BNB, Tetra, TRC20, Rwanda nibyo byose yawe kamafaranga yawe aza azahagera rwose nta kabuza nyuma gukora make a deposit ushobora kubushaka gushora ibihumbi 10 muri Stata ushaka gushoramo amafaranga 10,000 uzakanda no kuri made deposit hanyuma uze hano hepfo uhitemo niba ari bitcoin niba ari Litecoin niba ushaka gukoresha Dogecoin cyangwa se Ethereum bitewe n'icyo ushaka ushobora kubusha gukoresha bitcoin hanyuma urabona iyo yanditsemo amakeya ni bitcoin zingana na 0.0005 ibyo bingana n'amadolari 10 ukabasha kuba wakora proceed to payment ugashyira bakaguha address ya bitcoin ukishyura amafaranga yawe akagera hariya hanyuma ugahita ukanda kuri add miner umuvuduko ari amafaranga yawe ari kugenderaho ukabasha kuba wava ku ijana twari twabonye ko umuvuduko uri ku ijana ukajya kuri 600 nkuko ubona 600 plus g ha ku isegonda bigahinduka ya nuko nguko amafaranga akorerwa no kuri mining one bitcoin enjoy rero ndabakunda cyane referral link iri muri description hanyuma mahakande mwinjire ndabakunda cyane.